Light nakiriye umwe mu bakobwa beza kandi nanone basanzwe basohora abageni. Mu bushize mwabonye dore imbogo asohora umugeni, bamwe baramutuka ngo yabikoze nabi. Reka nakiri umuntu atubwira amazina ye. Bakwita Ange. Umeze neza? Twagiye rero ivuye nk'umuntu gakondo. Ange, uracyari muto, ibyo bintu bikomora kuri inde? Bikomora ku babyeyi banjye bakunda kuririmba no muri famille byo kuvuga. Uri from amajyepfo? Burasirazuba. Ku myaka ya mito y'ikinyarwanda ugikura hehe? Kinyarwanda? Burya icyo ushaka usana tugerageza uburyo yisanisha nacyo. Nsoma ibitabo by'ikinyarwanda cyane kandi nkaba inshuti n'abazi ikinyarwanda. Yego. Wiyumva gute iyo usohoye umugeni ukabona ibirori bigenze neza? Niba hari ikintu ku isi cya mbere niyo utantunga aba nakunejeje kuko numva ko nahamagariwe gutanga ibyishimo ku bantu. Gusora abageni bimaze igihe cyane utangiye kubikora bya kinyamwuga? Bya kinyamwuga natangiye umwaka ushize. Umwaka ushize nyine umwuga ubundi nabikoraga nsora family members nk'umwe mu bantu bavuka mu Iburasirazuba, yego ari naho famille ituye, ariko ukaba barizwa i Huye niba ntibeshye. Ugeze mu karere ka Musanze, aribyo bikugejeje mu karere ka Musanze, ubiyumva ute? Ni ubwa kangahe ugeze mu karere ka Musanze? Ni ubwa mbere nje Musanze, ariko nigeze kuza mu Burera. Musanze ni ubwa mbere kandagiye. Ndimva neza, ndishimye kuba naje gusangiza ibindimo abantu b'i Musanze. Ko ufite isoni? Nuko tugutunguye. Nibutse abantu ko turi kuri Centre Pastoral Notre Dame de Fatima. Ni hamwe mu hantu hashobora kwakira ubukwe butatu ku munsi, bakakira amanama atandukanye ku munsi, kandi ibyo byose bikaba byabera ku munsi umwe. Bafite bar, restaurant, bafite amashambure atandukanye kuva ku 10,000 kugeza ku 100,000. Baraguhereza aho kuryama heza. Ni Iris Rwanda TV. Turi kumwe n'umukobwa bamwita namwise umukobwa, ushaka ko ari umumama. Ange, twishimiye guhura nawe kandi twaye ikaze. Mu minota 3 ikibazo kimwe cya nyuma, impano yawe umva yakumarira iki? Impano yanjye numva yazangeza kuri byiza nifuza. Umaze gukura ugashaka umugabo akakubwira ati bivemo, ntago